Shalom, shalom, shalom. Muraho, mbese mumeze neza. Turizere ko mwagize icyumweru cyiza cy'umunezero. Nanone kandi ni bya bihe byiza. Dufatanya kugira ngo dusenge Imana, dushake mu maso hayo, dufatanije na Azaf, dufatanije n'abandi banyuranye aho batandukanye. Sinzi ahantu uri, aho uri hose, uze kutwandikira muri comment kugira ngo tumenye aho uri. Waba uri muri quartier ya Kigali, uri hirya ya Kigali, uri i Kadobogo, aho ndavuga iwacu ku Gisozi, cyangwa ahandi hanyuranye, uze kubyandika. Ndagira ngo babwire ngo munyereke yuko twese turi kumwe. Imana ibaho umugisha. Rero tugiye gutangira uyu mwanya wacu turamya Imana, duhimbaza izina ryayo, ariko nanone duhimbaza dukoresheje n'ibyacu, ibya cumi, amaturo, ibintu byose wumva wishimiye kugira ngo ugire icyo ukorera umwami Imana. Ndagira ngo nabyo uze kubikora. Uko Imana iri bigushyire ku mutima, Imana iguhe umugisha. Yeah.
kumva umuriro ugurumana sha bugufi negugutwi numva ijwi rimbaza riti mbese aho wamenye izina ry'umukiza Yesu turagusabye ngo reka utubere umuyobozi ukwiriye kunyuramo data. Yesu nagushima data, twumvise ijwi ryawe tubagarutse. Yesu nagushima, oh wangize impuhwe, oh wanyeretse inzira ingeza kwa data.
wambohosha urukundo rwawe n'ubugwaneza nicyo cyatumye mbohorwa rwose. Yesu ndagushima wangize imbohe wanyeretse inzira ingeza kwa data wambohosha urukundo rwawe n'ubugwaneza nicyo cyatumye mbohorwa rwose. Narabohowe n'amaraso ye niyo mpamvu ninjiye ahera ni nayo mpamvu twe tuzahora twamamaza iyo neza yawe ni nayo mpamvu twe tuzahora twamamaza iyo neza yawe ni nayo mpamvu twe tuzahora twamamaza iyo neza yawe. Yesu ndagushima ko wangize imbohe wanyeretse inzira ingeza kwa data tubohoza urukundo wambohosha urukundo rwawe n'ubugwaneza nicyo cyatumye mbohorwa rwose. Yesu ndagushima ko wagize imbohe wanyeretse inzira ingeza kwa data wambohosha urukundo rwawe n'ubugwaneza nicyo cyatumye mbohorwa rwose. Yesu ndagushima ko wangize imbohe wanyeretse inzira ingeza kwa data wambohosha urukundo rwawe n'ubugwaneza nicyo cyatumye mbohorwa rwose. Narabohowe n'amaraso ye niyo mpamvu ninjiye ahera ni nayo mpamvu twe tuzahora twamamaza iyo neza yawe ni nayo mpamvu twe tuzahora twamamaza iyo neza yawe. Hallelujah. Yes, hallelujah. Thank you, Jesus. Data twagushima. Dufite impamvu yo kukuvuga. Dufite impamvu yo kutumaza ngo shima. Dufite byinshi byo kuvuga ngo shima. Dufite byinshi byo kuvuga ngo shima.
nka papa haleluya atubohoje urukundo rwawe waduhinduye abana waduhinduye izina waratubohoye mwami waduhinduye abana bawe Yesu wabikoze urukundo rwawe dukunda rutagira akagero natwe tuzahora tugushima ariko twebweho twategereje yuko yakubiswe n'Imana Data kandi yazize ibyaha byacu yakubiswe n'Imana Data yakubiswe n'Imana Data kandi yazize ibyaha byacu n'ukuri nimba zacu izo yisizeho imibabaro yacu niyo yikoreye ariko twebweho twategereje yuko yakubiswe n'Imana Data kandi yazize ibyaha byacu yakubiswe n'Imana Data yakubiswe n'Imana Data kandi yazize ibyaha byacu Yesu wacu ku musaraba yadupfiriye twese yaduhuje n'Imana niyo Data wa twese wa mwenda warahera ziko watabutsemo yewe nawe twarababariwe ababaye bose tubabwire Yesu abari mu ntambara cyangwa abageragezwa
iriva mu misozi inkuru nziza yuko Yesu ashobora kubakiza yuko Yesu ashoboye byose yuko Yesu ashobora kubakiza yuko Yesu ashoboye byose yuko Yesu ashobora kubakiza yuko Yesu ashobora kubakiza ababaye bose tubabwire Yesu abari mu ntambara cyangwa bagerageza biriva mu misozi inkuru nziza yuko Yesu ashobora kubakiza yuko Yesu ashobora yuko Yesu ashoboye byose yuko Yesu ashobora kubakiza yuko Yesu ashobora kubakiza nitugera kwa Data aho yaduteguriye tuzanezerwa cyane tubonye uwacunguye ntabwo ntambara bizongera kubayo tuzahimbaza Yesu wacu tuvuge twese nitugera kwa Data aho yaduteguriye tuzanezerwa cyane tubonye uwaducunguye ntabwo ntambara bizongera kubayo tuzahimbaza wacu Yesu tuvuge twese tuzahimbaza umwami wacu tuzahimbaza umwami wacu Yesu umwami wacu tuvuge twese tuzahimbaza umwami wacu Yesu tuvuge twese tuzahimbaza Yesu wacu tuzahimbaza umwami wacu Yesu tuvuge twese icyubahiro mwami Imana. Shalom, ikaze muri uyu mwanya n'ubundi tugira kuganira ijambo ry'Imana aho uherereye aho uri hose. Reka tukwakire ngo ubwami bw'Imana busohore aho uri hose. Imana iguhe umugisha ndetse cyane. Ubushize twaganiriye ijambo ikamba mu cyimbo cy'ivu aho twari turi muri Yesaya 61. Ubu nanone turakomeza muri Yesaya 61 n'ubundi tuganira umunezero mu cyimbo cy'ubwirabure. Umunezero mu cyimbo cy'ubwirabure. Reka n'ubundi dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya 61, ni paje ya 706 muri Bibiliya yera mu isezerano rishya. Bibiliya iravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe, kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarira bose. 3, yantumye no gushyiraho itegeko ab'i Siyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahereko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Imana ibaho umugisha. Ubundi iyo umukristo akijijwe, Bibiliya iravuga ngo abahindutse icyaremwe gishya. Yahindutse icyaremwe gishya, umwuka we uba uhindutse umwuka w'Imana. Reka umwuka we uba womatanye n'umwuka w'Imana. Umwuka we uba uhindutse icyaremwe gishya, aba ahindutse mushya. Ikiba kitarahinduka ni umubiri we, ni ubugingo bwe. Uyu mubiri ntabwo uba urahinduka, n'ubundi turasaza nk'abandi, n'ubundi imibiri yacu irahinduka,
nanone kandi n'ubugingo bwawe ntabwo buba buhindutse. Bisaba iki kugira ngo ibyo byose bihinduke bikwirirane n'uko umwuka wawe wahindutse? Niyo mpamvu abantu bafata igihe cyo kuganira amagambo y'Imana. Reka mvuge ngo ubundi ubugingo bwawe, ibitekerezo, amarangamutima, ubushake n'ibyiyumvo byawe niyo tere y'umwanzi Satani. Niho Satani akunze guterera abera, ni naho Satani aneshereza abera. Iyo umuntu akijijwe, intego ya mbere nyamukuru y'ubuzima bwe ni uguhindura ibyo yashyize mu bwonko bwe, ni uguhindura ibyo yashyize mu bitekerezo bye, ni uguhindura ibyo yashyize mu marangamutima ye kugira ngo bikwirirane n'ubushake bw'Imana. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira mu Baroma 12 ngo mugire guhindurwa mugize ibitekerezo bishya. Iki gice cy'umuntu nicyo gice ubundi Imana idusaba guhindura cyane, imitekerereze yacu, amarangamutima, ibitekerezo byacu. Iyo urebye ahanini ni nabyo bidutera ubwirabure buhoraho, kuko ubwonko buba butarahindurwa ngo butekereze nk'uko Kristo atekereza, bugira amarangamutima nk'aya Kristo, bugira ibyiyumvo nk'ibya Kristo. Ubwonko kuva nkiri umwana muto ni kimwe mu bintu byakomeje kunyenteresa ndetse bukantera amatsiko. Nkunda kubusomaho ibitabo ndetse no kubukoraho ubushakashatsi, kuko ubwanjye numva ubwonko buri sofistike kurusha ikindi gihimba cyose cy'umubiri. Ubwonko bugizwe n'uturemangingo miliyari 100 billion cells. Nanone kandi igisekeje, ubwo bwonko ni 2% by'uburemere bw'umubiri wose, ni 2%. Ni ukuvuga ngo niba ufite ibiro 100, ubwonko bwawe bufite ibiro 2 gusa by'ubwonko bwawe. Ariko igitangaje, kalori, imbaraga, ibyo urya byose biguha imbaraga. Kalori zose umubiri ukora, ibyo byo kurya urya bikaguha imbaraga, ziriya mbaraga umubiri ukora, ubwonko bwiharira 20 kugeza kuri 30%. Mu yandi magambo, hafi 1/3 cyose cy'imbaraga umubiri uba wakoze mu kurya no mu bindi ziharirwa n'ubwonko. Muzi impamvu? Ni uko ubwonko ari ubw'agaciro ku mubiri wacu. Ntabwo navuga ngo kurusha ibindi bihimba, ariko byibura bufata 1/3, nyamara atari bwo buremereye. Ntabwo burusha igifu ubunini, ntabwo birusha umwijima amaguru se cyangwa amaboko, ariko butwara kalori. Kubera iki? Byinshi bikorerwa mu bwonko. Ikindi, urabona iyo urebye inyenyeri mu kirere, ukuntu inyenyeri ihura n'indi, uramutse ugerageje kuzihuza connection ku yindi, uzihuza, ubwonko, uturemangingo twaho dufite connection zitandukanye nyinshi ziruta connection z'inyenyeri, guhuza inyenyeri. Niyo mpamvu amakuru aje mu bwonko bwawe yirukanka hafi kilometero 200 mu isaha. Niyo mpamvu bavandimwe, inshuti zanjye, ubwonko bwawe ari kimwe mu bihimba ukwiriye kwitaho Imana yaguhaye kurusha ibindi, kuko ubwo bwonko niyo centre y'amarangamutima yawe, niyo centre y'ibyiyumvo byawe, niyo centre y'ubushake bwawe, ibitekerezo byawe. Aho ngaho ibyinshi bikinirwa muri ubwo bwonko. Umwanzi yashatse kukuvangira akoresha ubwonko. Satani yashaka kukujija cyangwa gutuma uguma mu bujiji, asaza ubwonko. Bibiliya iravuga ngo ubwoko bwanjye burarimbutse buzize kutamenya. Kutamenya cyangwa kumenya ni faculty y'ubwonko. Iyo utazi, dufata urugero, duhagurutse twese tuvuga ngo tugiye, urugero ruto, i Muhanga. Umuntu uhazi n'utahazi baba batandukanye. Undi yabanza kubaza ngo ndafata iyihe nzira, undi yamageze kure. Natwe ubwonko ni kimwe mu kintu kidasanzwe.
gituma amarangamutima yacu aba uko ari, ubuzima bwacu buhungabana mu buryo bwose. Niyo mpamvu iteka ryose nkunda kubitekerezaho cyane. Urabona, dufate nk'urugero rw'ubwihebe. Umuntu yiheba ntabwo aba byadukanye, dufate ngo yihebe ajye kwigunga, ajye mu cyumba abeho iteka yigunze. Ahubwo hari ikiba cyarabanje kuza nk'amakuru akaza mu bwonko, nk'urugero amakuru mabi, andi makuru akaza mu bwonko bwe, andi makuru akaza mu bwonko bwe, hanyuma agahita arema ubwihebe bukabije. Ukibaza uti depression yaje gute? Amarangamutima yahungabanye gute? Ibitekerezo byahungabanye gute? Nyamara ni ibintu byaje imyaka 30, 40. Niyo mpamvu amakuru yose aza mu bitekerezo byawe ntabwo ari ay'ukuri. Ndashaka kugira ngo mvuga ahantu nganisha muri iri jambo umunezero mu cyimbo cy'ubwirabure. Bavandimwe, muri Yesaya igice cya 61 hari ahantu Bibiliya yatubwiye ngo Kristo yaje kumenyesha umwaka Uwiteka agiriyemo imbabazi, wo bita Dektos mu Kigiriki. Ni umwaka wa faveur, ni umwaka w'igikundiro, ni umwaka w'umunezero, ni ibihe by'ibyishimo, ni igihe cya yubire, ni igihe cyo gusaba ugahabwa, cyo kugirirwa neza mu buryo bwose, ni igihe cy'amarangamutima yawe kuba epanui. Ariko iyo utabizi mu bitekerezo byawe, uhora iteka ryose utekereza ngo ni ibihe byo kukurwanya, ni ibihe byo kukwica, ni ibihe byo guhungabanya ubuzima bwawe. Ndavuga iki? Ndavuga ngo iyo utaramenya icyo umwami ariho arakora mu buzima bwawe, iteka ryose uba unarwanya n'icyo ariho arakora mu buzima bwawe. Reka ngaruke ku nkuru imwe iri muri Matayo igice cya 15 iri budufashe kumva aya makuru. Ni inkuru ya Kristo agendesha amaguru hejuru y'amazi. Sindi buyisome yose, muri Matayo igice cya 14 kuva ku murongo wa 22 twese tuzahasoma, ariko wowe dufatanye kugenda muri uru rugendo, nawe ujye uhareba. Murongo wa 24 Bibiliya iratubwira ngo ubwato bugeze imuhengeri butaraganwa n'imiraba kuko umuyaga ubaturutse imbere. Byanga byakunda mu buzima bwawe, ubishaka utabishaka, hazabaho igihe imihengeri y'ubuzima izagusanga, ikagusanga mu bwato bwose waba urimo, kaba ari akazi, ryaba ari ishuri, ryaba ari ubucuruzi, ikintu cyose wumva urimo. Byanga byakunda uzisanga ahantu hameze gutyo. Kandi ikibabaje cy'umuraba ni uko iteka ryose yuza uwo muraba wirukanka ukuza imbere. Ni nk'ikintu kiba kije imbere kikubuza gukomeza, kikubuza akazoza kawe, kikubuza gutera imbere. Bishobora kuba ari ikibabaje, bishobora kuba ari urupfu rw'abantu, bishobora kuba ari ikintu kibabaje kidasanzwe kije kiguhiga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uwo mukorana ashobora kukurwanya, uwo mukorana umurimo ashobora kuguhagurukira, amagambo ashobora kuba menshi ku buzima bwawe. Imitekerereze yawe ugomba kumenya yuko byanga byakunda ugomba guhora uri ready yuko byanga byakunda hazaba umuraba w'ubuzima. Now, Bibiliya iravuga ngo umuraba uje, umwami Yesu yari asigaye asenga ngo mu nkoko abasanga yihuta, ngo agerageza kubasanga kuko yari abonye nk'umuraba, niko nibwira, arangije abona intumwa ze zigiye kugwa muri uwo muraba, yihuta nk'uje gutabara. Bavandimwe, ndashaka kugira ngo igihe cyose umuraba uzajya uza, ujye ugira conscience ya Kristo mu buzima bwawe. Byanga byako umukristo ukijijwe ukuze mu mwuka, ibitekerezo bye dore icyo bimubwira. Uko ndi kose, aho ndi Kristo arahazi, azi uwo ndiwe, azi aho ngeze, azi imyicarire yanjye, azi ibyo ndiho ndabamo byose. Agahagurukira mu mbaraga zose kuza kugutabara.
nuba uri mu muraba ukibagirwa ko Kristo ariho araza, nanaza ntuzamenya ko yaje. Muzi ko Kristo yaje ageze aho ngo bahita bamwita umuzimu. Biravuga ngo baramubonye bagira ubwoba. N'umwanzi iteka ryose azakumenyesha yuko atari Kristo, ari umuzimu. Kubera iki? Ubwonko bwawe ntibwari bwiteguye, amarangamutima yawe ntiyari yiteguye kwakira Kristo. Umurokore ukijijwe atoza ubwonko bwe ibyiyumve, ibitekerezo yuko Kristo amuhora iruhande. Yaratubwiye ngo ntazadusiga, ntazaduhana. Ntabwo yaba agiye kubikwigiraho. Ubu ntabwo agiye kukwigiraho kugusiga no kuguhana, kuko ibyo ntiyigeze kubigirira abakunda. Imana ishimwe. Bibiliya iravuga nanone kandi ngo Yesu ngo ahita ababwira ijambo ryiza ngo nimuhumure, ni jyewe mwitinya. Nimuhumure, ni jyewe mwitinya. Naho ngiye kubabwira ikinyuranyo hagati y'ijwi rya Satani, ijwi ry'amarangamutima cyangwa ijwi rya kamere n'ijwi rya Kristo. Ijwi ry'amarangamutima rizahita rikubwira ngo mu byo uriho uracamo biracitse, karabaye, nta byiringiro, ibyo urimo ntacyo bizakugezaho, birakugoye, ntabwo uzabaho. Ariko ijwi rya Kristo iteka ryose riza rikubwira ngo nimuhumure. Ijwi rya Kristo ni iriza rihumuriza. Mushobora kwibaza ngo mbese niyo uri mu byaha ijwi riza riguhumuriza? Yego, riza riguhumuriza. Iyo turebye mu gitabo cy'Abikorinto wa mbere igice cya 14 aho Bibiliya ivuga itandukanya indimi z'umwuka ndetse n'ubuhanuzi, Bibiliya yerekana umwuka w'ubuhanuzi ikiburanga cyangwa ibigaragaza umwuka w'ubuhanuzi. Harimo guhumuriza, harimo gukomeza, harimo no guhugura. Mu yandi magambo, iyo ijwi ry'Imana rije iteka kuba ikunda, ari bo twebwe abayizeye nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu, ni ukuri riza ritakubuskira, riza riguhumuriza. Ndagira ngo wumve mu majwi uriho urumva mu marangamutima yawe kubera ubwihebe butandukanye, ijwi rikubwira kwiyahura ntabwo ari irya Kristo. Ijwi rikubwira kwigirira nabi ntabwo ari irya Kristo. Ariko rya jwi rikubwira ngo ejo bizamera neza. Rya jwi rero riratubwira ngo ikomeze, iyongeremo imbaraga, ongera ufate ibihe byo gusenga. Ubundi gusenga, niba hari ikintu nabonye, ntabwo gusenga gutuma Imana ikora. Gusenga gutuma imitekerereze yacu, amarangamutima, ibyiyumvo bitegura cyangwa bitegereza gukora kwa Kristo. Nsubiremo, gusenga ntabwo bituma Imana ikora. Rimwe na rimwe gusenga gutegura kwakira iby'Imana iba yaduhaye. Iyo tudasenga ntitunamenya yuko n'Imana iriho iratanga. Umugaragu w'Imana Billy Graham yavuze aya magambo ngo iyi Imana igiye kuguha ikintu, ngo irabanza ikaguha umutima wo kugishaka. Uwo mutima ukakuyobora mu gusenga, hanyuma ukakira icyo washakaga. Mu yandi magambo, na cya gihe Imana igusunikira mu gusenga no mu gushaka mu maso hayo, ibitegura umutima wawe kwakira ibyiza. Kuko ntabwo ubundi ibyo ukora ari byo bituma Imana ikora. Imana iri souverain. Ntabwo ibyo ukora ari byo bituma Imana ikora. Ahubwo iyo uriho urasenga uba uriho uranategura kwakira. Oh, haleluya. Ndagira ngo mbabwire iki kintu ni icy'ingenzi, ni icy'igiciro. Uburyo uzamenya ijwi rya Kristo nuko rizaza riguhumuriza mu gihe cy'amakuba yawe, mu gihe cy'umubabaro, rikubwira ngo hari byinshi bikwiriye kugutera umunezero, hari byinshi bikwiriye kugutera imbaraga. Hanyuma Bibiliya irambwira ngo Petero aramubwira ngo Kristo, ku murongo wa 27, niba ari wowe Kristo, dore icyo ngusabye, tegeka nanjye ngendere ku mazi, ndamenya ko ari wowe Kristo. Ndamenya ko atari umuzimu, ari wowe Kristo. Kristo ahita avuga ngo ngwino. Nkunda ijambo ngwino. Ijambo ngwino ryamubereye ikiraro
njya mvuga ngo ijambo ngwino ryatumye akandagira kuri na ga na wa na i, ageze hagati ngo abonye muraba ahita aragwa, kandi yari ategereje na o ngo agereyo. ijambo ngwino ryamubereye ikiraro, niryo ryaremye ikiraro hejuru y'umuraba, hejuru y'amazi, hejuru ya rukuruzi ikurura umuntu iteka ryose ngo agwe hasi. Ariko Imana ishimwe yuko ijambo rya Kristo riri hejuru y'uburemere bw'amategeko yose ari hejuru y'iyi si, yaba ari amategeko y'ubukungu, nk'uko iryo jambo ngwino ryatumye agendera hejuru y'umuraba, niko n'ijambo Kristo yakubwira iriri mu ijambo, iryo yakubwira ryose rituma ugendera hejuru y'amategeko y'uburyo bwose y'ubuzima, yaba ari amategeko y'ubukungu, yaba ari amategeko y'ubucuruzi, yaba ari amategeko y'akazi, yaba ari amategeko adasanzwe. Amategeko y'ubumana cyangwa ijambo ry'ubumana rirenga ayo mategeko. Iryo tegeko rishobora gutegeka faveur ikugira umuyobozi udakwiriye cyangwa udafite experience ihagije nk'uko abandi bayigira. Bibiliya iravuga ngo aho abantu birukanka ngo abazi kwiruka ngo sibo batsinda, intwari sizo zinesha urugamba ngo abanyabwenge sibo babona ubutunzi. Ibihe n'ibigwirira abantu biba kuri bose. Mu yandi magambo, hari ukundi kuboko kutagaragara, hari main invisible, hari ukundi kuboko kutagaragara kuza guhindura ubuzima bw'abantu. Haleluya. Icyanyuma, gutsinda kwacu mu buzima kujyanye no kugumana discipline yo gutumbira Kristo gusa, aho gutumbira imiyaga, imiraba y'iyi si. Reka nguha amakuru, waba ukuze cyangwa uri muto, nta gihe imiyaga izigera guhagarara. Ariko Kristo uri hejuru y'amategeko y'iyi si, hejuru y'imiraba, abasha kubaka ikiraro ukagenderaho kugeza ugeze mu butsinzi bwawe. Reka mbabwire, muri Bibiliya abakristo bakunze kugereranywa n'abantu babiri cyane cyane, abasirikare ndetse n'aba athlete cyangwa abakora ibintu bijyanye n'imikino. Bibiliya ivuga ngo turi ingabo za Kristo. Pawulo yigeze no kuvuga ngo iyo umuntu yirukanka asiganwa ngo ntabwo yibagirwa ibiri inyuma, cyangwa nanone akerekana discipline y'umu athlete mu gitabo cya Timoteyo ndetse no mu gitabo cy'Abefeso. Ndagira ngo se nk'uhuza ibyo bintu bibiri nsoza. Ibyo bintu bibiri, niba hari ibintu bisaba discipline, ni ukuba umusirikare, ni ukuba umu athlete. Mubitekerezeho, aba athlete babandi biruka bajya mu cyitwa Jeux Olympiques, kikaba niba nibuka neza rimwe mu myaka 4, ariko mwibaze iyo yirutse rimwe abashobora kubona umudari cyangwa ntawubone akazategereza iyo myaka. Ni kimwe n'umukinnyi w'umupira w'amaguru, iyo umukinnyi wa Brazil agiye kujya mu gikombe cya Coupe du Monde, abavuga ngo ni amahirwe amwe mu myaka wenda 4 yo gutuma dutsindira iki gikombe. Bakora ibishoboka byose, bagira discipline. Nigeze gusoma ahantu umusore witwa Ronaldo w'umukinnyi w'umupira w'amaguru yagize imvune, baramubwira ngo bamubage. Arebye yuko bazamubaga hanyuma forme y'ikamanuka, akazamara wenda igihe kinini yicaye, nanone kandi ari cyo gihe cye yarageze, baravuga atafazari munyere ku buryo nakomeza kuyikoreraho imyitozo, ibyo mumfungaho inshinge buri muri buntere, ariko ngume kuri iyi discipline. Iyi discipline nyiretse nava ku ruhando mpuzamahanga, nkatsindwa ndetse nkacishwa bugufi. Ni kimwe n'abasirikare. Umusirikare iteka ryose ahora areba intego, ahora areba intego. Umu athlete iteka ryose ahora areba igikombe azabona. Umusirikare nawe ahora areba intego, gutabara igihugu, kurinda igihugu, kurinda wenda umuyobozi w'igihugu, kurinda ibintu byose aba yarabwiwe, akaba ari objectif
kunesha urugamba, ibintu nk'ibyo. Ahora kuri iyo ntego. Ku by'ibyo niyo yazanye inda akagira gutya akayifora, abayobozi b'ikintu cya mbere bakora ni ukumusubiza kuri refresher course kugira ngo yongere yitegure, ari umubiri we, ubugingo, ibitekerezo, amarangamutima bikomeze bigume ku ntego. Niryo banga ry'umusirikare. Niyo yatangiye kunywa inzoga agatangira kurenza, bahita bamugarura bakamubwira ngo subira ku murongo. Umusirikare agomba guhora ari maso. Natwe niba hari ikintu Bibiri tubwira, biravuga ngo ucyambaye umwambaro w'intambara atabaye ye kwirata nk'ukuyemo atabarutse. Uramenye we gukuramo uwo mwambaro nkaho utabarutse. Ni ingenzi gutangira kwiga kurinda iki gice cy'ubwonko bwawe, iki gice cy'umubiri wawe ari bwo bwonko bwawe. Ni gute twaburinda? Nsoza, ugomba kuburindisha amagambo y'Imana y'uburyo bwose. Ni gute twaburinda? Icya mbere cy'ingenzi cyo kurinda ubwonko ni ukubaho ubuzima bwo kuramya. N'abahanga ubu ngubu bigisha iby'ubwonko, abapsikanaliste cyangwa abapsikoterapeute, baravuga ngo umuntu wihebye kugira ngo akire, ngo ajye afata ngo buri munsi ngo yandike ibintu 3 yumva ashima. Yaba ashimira Imana cyangwa yaba ashima yagezeho. Ati ndashima ko nabonye akazi, ndashima ko nagize iki ngiki. Ngo iyo ubikoze ibyumweru 3 byonyine, ngo ubwonko bwawe busubira ku murongo, ugatangira kunezerwa mu buzima. Jewe dore uko mbigenza. Jewe soma Zaburi buri munsi. Nkunda gusoma Zaburi kandi nkayisoma out loud. Wampaye icyo umutima wanjye ushaka, ntiwanyimye icyo akanwa kanjye kasabye. Iyo ndiho ndarisoma, iteka ryose niyibutsa ibyiza yankoreye. Niyibutsa ibyiza yankoreye, yampaye abana, yampaye umugore, yampaye ubuzima, dore uko yangenje, yamvanye aha. Iyo utangiye kubitekerezaho, ya marangamutima mabi akubwira ngo ntabyo uzageraho, akomezwa n'iby'Imana yagukoreye. Haleluya! Agashimangizwa n'iby'Imana yagukoreye. Ikindi cya kabiri ni ukunezerwa ibyiza Imana yaguhaye. Kimwe mu bintu tutanezererwa n'abasiyantifike ubwabyo bapruva kugira ngo tubeho ubuzima bw'umunezero ni ukuruhuka, ni ukuryama. Biravuga muri Zaburi ya 4:9 ngo nzajya ndyama nsinzire niziguye, ngo kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Ubushakashatsi buvuga ngo kugira ngo ubwonko bwawe bube buzima, ukwiriye kuburyamisha amasaha 8 ku munsi. None wowe ukarara utekereza business, ukarara muri telefone se, ukarara ubundi iriya telefone, ruriya rumuri bita urw'ubururu, iyo ururebye ukijya kuryama ugahita usinzira, bikubuza gusinzira neza. Ni kimwe na computer. Aho kugira ngo twite ku bwonko bwacu, ibyo ni bimwe mu bintu Imana yaduhaye bituma iyo uryamye ubyuka ubwonko bwahanaguwe. N'igihe warushye, n'igihe warwaye, n'igihe ufite ikibazo, n'igihe ufite ikibazo gikomeye, kuryama ni bimwe mu bintu Imana yaduhaye bidasanzwe birejenera imitekerereze yacu. Narabibabwiye ubushize, habaho n'igihe urakazwa n'ubusa ukagira ngo uri muri kamere, ariko bitewe no kuruha. Uzarebye iyo unaniwe ugira tendansi yo kuvuga nabi. Uko kunanirwa ntabwo biriho biraguha amahoro. Nshuti yanjye, gira umwanya, ruhuka, uryame wiziguye nk'umwana w'Imana. Icyanyuma mu Bafilipi igice cya 4:8, nkura mu Bafilipi igice cya 4:8, ni ukurinda ibintu byose byinjira mu bitekerezo byawe. Bibiliya iravuga ngo ibisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, nihaba hariho ingeso nziza
kandi hakabaho ishimwe aba ari byo mwibwira. In other words, aba ari byo mutekereza. Ibyo gushimwa, iby'icyubahiro, ibyo kubahwa, ikintu nawe uzi kidakwiriye gushimwa, ntukajye ucyemerera kuba mu bitekerezo byawe, kuko icyo cyica ubwonko bwawe. Ikintu uzi kidakwiriye kubahwa, ntukacyemerere kuba mu bwonko bwawe. Ikintu uzi kitaboneye, ntukacyemerere kuza mu bwonko bwawe. Ndetse n'igihe uzajya ubabayira, wumva ubabaye, ujye wicara wandike nk'amarangamutima yawe, urebe uvuga uti, ariko dufate nk'urugero ruto, wabuze akazi muri Kigali, ugahita uvuga ati ubu ngiye kuba imbwa muri Kigali. Nushaka ubyandike, ngiye kuba imbwa. Nurangiza wicara uvuga ati, ariko koko ubu ngubu ugiye kwiheba mu bantu bose bahari ku isi, ni wowe ukwiriye kwiheba. Uvuga uti, ndacyafite wenda imyaka yo gukora, mfite diplome, hari abandi batigeze bagira amahirwe wenda yo kuyigira, cyangwa mfite ubumenyi ku mwuga umwe, hari abandi batabugize, mfite abantu namenye bashobora kunshigikira ariko simbigira. Ikindi, ndi umwana w'Imana, nahindutse icyaremwe gishya, ijuru rinyita umwana wayo. Mbese Imana yaremye umwana wo kuba imbwa muri Kigali? Mbese Imana yaremye umuntu itamugambiriyeho ibyiza? Bibiliya iratubwira ngo habe n'uturabo, nubwo Salomo arimba, ntabwo azi kurimba nk'uturabo. N'inyoni ntizibiba, ntizisarura, ariko ntiziganyira ngo zizarya iki cyangwa zizambara iki. Imana ibaha umugisha. Uyu mwanya ndiho ndakubwira ngo ibitaboneye, ibitari ibyo kubahwa, ibidashimwa, ibitari iby'igikundiro, ntibikajye mu bwonko, ahubwo iby'igikundiro utangire ubirote, utangire urote, uvuga ati, nzagira inzu muri Kigali, ariko nzi ko nzatera imbere muri Kigali. Cyangwa urugero ruto, nzubaka neza, uzi ko nzubaka. Ntutekereze ngo bizambaho nanjye nzagira ibibazo bidasanzwe mu rushako nk'uko mwene wanyu yabigize. Tangira uvuga uti, bizashoboka, bizashoboka. Ahari kurira kwararira umuntu, bwaki impundu zikavuga. Ugwize umunezero, uzamura ishimwe mu mutima wawe, utekereze ibikwiriye, aba ari byo ugwiza mu bwonko bwawe, ugurumanya mu bwonko bwawe. Igitondo kimwe uzisanga aho kugira umubabaro, mu mutima wawe huzuye umunezero mu cyimbo cy'ubwirabure. Imana ibahe umugisha kandi ibahe kugwira mu mbaraga zose. Reka uyu mwanya dufatanye dusenge, tugire icyo tubwira Imana, ugire icyo ubwira Imana. Data, mu izina rya Yesu, ndasengera aba bavandimwe turi mu bihe bigoye, ariko uri Imana y'ibihe, uri Imana iri hejuru y'ibihe, ko ari wowe wabiremye. Tu es l'ancien des temps, uri Imana izi ibihe, kandi uko ibihe byagiye biza byose ubizi hatavuyemo na kimwe. Ndasengera buri wese Mwami, uw'amarangamutima yahungabanye, uw'ibitekerezo byahungabanye, uw'ibyiyumvo byayobeye, utakigira ibyiringiro, utakigira inzozi z'ubuzima bwe, uyu mwanya Umwuka wera amugenderere mu cyimbo cy'ubwirabure, umuha umunezero. Ijambo ryawe rirambwira ngo umunezero w'Uwiteka nizo mbaraga zacu. Mwami, umusuke mu munezero uva iwawe, umusuke mu munezero uva iwawe. Yongera aririmbe Mwami, yongera atekereze iby'igiciro, yongera asenge, ududubize umunezero muri we, kugira ngo izina ryawe ryamamare. Ndagushimiye kuri Imana ibikoze, ndagushimiye kuri Imana yo kwiringirwa kandi Imana yo kwizerwa. Ni ukuri icyubahiro cyose kikugarukire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen and amen.